abimike hariya muri Ethiopia. Ubwo ni wa wundi ukomoka kuri ku mwamikazi Makeda. Byari mu rwego rwo guhungisha ububiko butagatifu, ikimenyetso cy'Imana, cy'icyicaro cy'Imana muri make. Aho ubwo bubiko bwabaga buri ku munya-Isirayeli habaga hari Imana. Ni ukuvuga ko byari mu rwego rwo guhungisha ububiko, kuko ubwami bw'Imana bwo ntabwo bwagombaga gusenyuka, kuko ubwami bw'Imana ntibwasenyuka, nta wabusenyera ngo abushobore. Ubwo rero baragenda bimika uwo muhungu Menelik. Uwo Menelik niwe waje kubyara abitwa ba Makonnen. Makonnen ariwe uwitwa Haile Selassie akomokaho. Iyo nkuru turaza kuyigarukaho. Abayisirayeli mu gutsindwa bakwiriye isi, barahunze. Ni naryo hunga ry'Abayisirayeli rikomeye ryabayeho bwa mbere. Ndagira ngo wajye hariya muri za Zimbabwe, muri za Mozambique, muri Afurika y'Epfo, na hano iwacu mu Rwanda, naye hose barakwirakwiriye Abayisirayeli icyo gihe. Ariko icyo gihe bari bakiri Abayisirayeli babirabura. Batandukanye ku by'imico n'Abayisirayeli bahunze muri mirongo mu ntambara y'isi yose, muri cya gihe cy'uriya mudage witwa Hitler, igihe yicaga Abayahudi nabwo bagahunga. Abo ngabo ntabwo bari bahuje imico n'abahunze mu gihe Babiloni yateraga. Igihe Babiloni yateraga rero niho dusanga amateka y'abahanuzi barimo Daniyeli wigeze kujugunywa mu rwobo rw'intare, abahungu barimo Shedraki, Meshaki na Abednego batwitswe mu itanura ariko ntibapfa, kubera ko bari baranze kuramya Imana z'i Babiloni. Ayo mateka arazwi cyane ku bantu basoma Bibiliya barayazi. Icyo gihe rero Babiloni iraza ifata hariya muri Isirayeli, mbese byari nka ikintu umuntu yakwita occupation. Baraza bagira abanya-Isirayeli babahindura abacakari wabo. Abahunze nabo abandi bari baratwawe bunyago babajyana i Babiloni kujya gukoreshwa imirimo y'uburetwa. Imana yari yavuze ko bazamara imyaka 70 ari abacakara. Iyo ngiyo niyo mpamvu rero Salomo niwe yari yizeye ko wenda iyo myaka 70 nirangira Isirayeli izongera ikaba Isirayeli, noneho yasanduka wenda ikaba yanagaruka bwa bubiko butagatifu, ubwami bwa Isirayeli bukongera bugasubirana. Ariko ndagira ngo Imana yo yari ifite ubundi mugambi, yari ifite ubundi buryo yapanzemo ibintu, nk'uko yari yarabivugishije umuhanuzi ngo inkomoko cyangwa umuzi wa Yese uzashibukira hirya ya Yerusalemu. Umuzi wa Yese uzashibukira hirya ya Yerusalemu. With the roots of Jesse will rise out of Jerusalem. Ndagira ngo ibyo biranditse. Abazi gusoma Bibiliya barimo mbese n'abigisha ijambo ry'Imana iwacu yo mu Rwanda, ndagira ngo
iryo jambo aho ryanditse, ubwo buhanuzi aho bwanditse barahazi. Urumva, uwo muzi wagombaga gushibukira inyuma y'icyari Yerusalemu kugira ngo hazabeho noneho icyitwa Yerusalemu nshya. Ni ukuvuga uwo muzi wagomba gushibuka inyuma ya out of Zion, kure y'Isiyoni, kugira ngo hazabeho Zion nshya. Ibyo ngibyo ni ibintu byanditse, uwazashaka wenda kubisobanukirwa neza yadushaka tukamwereka aho byanditse. Igihe kubera ko za Bibiliya bagiye bazihindagura inshuro nyinshi, hari igihe bimwe bagenda babisibasiba ugasanga bishobora guteza impaka, wenda n'ibyo tuvuga turabihimba. Urumva, ubwo ni ubuhanuzi bwa Yerusalemu nshya na Sayoni nshya, Siyoni nshya. Ndimo ntembera mperutse guhura n'abayehova, Betemwe Jehova, aba bakunze kuboneka mu migi hafi yose bigisha iyobokamana, basobanura ijambo ry'Imana. Bamaye agatabo kitwa Wake Up. Ndagira ngo udutabo batanga niko twitwa Wake Up. Umuntu yabyita nka kanguka. Muri ako gatabo bamaye hari aho nasomye ngo nyuma y'ibihe 3 n'igice ngo hari umwami uzima kugira ngo asubiranye ingoma y'Imana. Nyuma y'ibihe 3 n'igice uhereye muri 666 cyangwa na 7 imbere ya Yesu Kristo, igihe ubwami bwa Isirayeli bwari bumaze gusenyuka. Barabaze basanga ibihe 3 n'igice bihwanye n'imyaka 1520. Iki gihe ni ukuvuga ibihe 3 n'igice bivugwa aha tubisanga mu buhanuzi bwa Isaya muri Bibiliya ntagatifu. Abahanga rero baba Yehova mwiyobokamana basanze ngo kuva muri 666 cyana 7 hazashira imyaka 1520 kugira ngo uwo mwami yime yongere ashinge ingoma y'Imana cyangwa ingoma ya Isirayeli ku isi. Iyo rero ubaze iyo myaka kuva nyine 666 imbere ya Yesu Kristo umukiza kuzageza mu kinyejana cya 13 nibwo iyo myaka ibikwiye. Kandi muri icyo kinyejana cya 13 nibwo uwo mu nkomoko ya Salomoni na Makeda yimaga ingoma, nuko ubwami bwa Ethiopia bugasimbura ubwami bwa Saba. Icyo navuga nuko kuva ubwami bwa Salomoni bwarimbuka, icyo gihe bivuga ko nta bwami bw'Imana bwari buriho, kuko abami bamukurikiye bose bakoranaga n'Abanyababiloni. Uwo Menelik niwe uzaba igisekuru cyande cy'umwana Lige Tafari, nyuma Lige Makonnen, nyuma Makonnen Tafari, nyuma Ras Tafari wabaye umwami wa Ethiopia igihe yarwanaga nande, yarwanaga na ba Mussolini Abataliyani bashaka kwigarurira Ethiopia, cyangwa se bashaka kwica umwana wa Salomoni, nk'uko aribo
bishe Yezu, kuko Yezu yishwe n'abaroma, kandi abataliyani nibo baroma b'iki gihe. Ndagira ngo ibyo ngibyo nta wabitindaho. Uwo rero Ras Tafari niwe waje kuba Haile Selassie I. Ras nagira ngo mbabwire ko bisobanura umutwe, nk'umutwe, umukuru. Mu Giswahili cyangwa mu cyaro bavuga rais. Rais wa Tanzania, rais wa Kenya, I don't know. Icyo gihe rero yari rais Ras Tafari, ni nka kamanda, kuko hari n'abandi ba Ras benshi ku rugamba. Ni nk'umukuru w'ingabo, kuko nawe yari afite ingabo, yararwanaga, yari afite ingabo ayoboye ku rugamba rwo kurwanya abataliyani ba Mussolini. Urumva rero icyo gihe ndagira ngo ubuhanuzi buragenda bwigaragaza. Ahubwo ibi ngibi biranyibutsa ko Yezu wari umwami ariko utarabaye umwami ku mugaragaro. Yezu Kristo wamanitswe ku musaraba yabaye umwami. Uribuka igihe yagendaga ku ndogobe bakashyiraho ibishura n'imikindo hasi, abamukundaga bamwemera ko ari umwami, bati uzana uje mu izina ry'Imana. Icyo gihe Yezu yabaye umwami ariko w'igihe gitoya. Navuga physically, kubw'umuntu, kubw'umubiri, Yezu ntabwo yigeze aba umwami. Yari umwami utaremeye, kuko ba Herodi n'abandi bose ntabwo bari bumwemerere kwaba umwami. Icyo gitumye yishwe, ariko none urupfu rwe mu kwemera rufite ikindi ruvuga. Wenda ntabwo ari cyo kiganiro tugiye gutanga ubu ngubu. Urupfu rwe rwo kugira ngo turokoke genda rwemera, urupfu rwe n'izuka rye ndabyemera, ariko ntabwo ari cyo kiganiro turimo kuganira ubu none ahangaha. Yezu rero ntabwo yimye ingoma nk'umwami mu bantu. Icyo ngicyo tucyumvikaneho. Nicyo gitumye amaze kuzuka yabwiye, ahubwo yabonekeye intumwa ye yitwaga Yohani, aramubwira ati bwira isi yose ko nzagaruka, ariko nkagaruka ndi umwami w'abami, nkazagaruka ndi umukuru w'abakuru, nkazagaruka ndi intare iganza yo mu muryango wa Dawudi. Ndagira ngo ibyo tubisanga mu byahishuwe, nko ku murongo ku gice cya 19 umurongo wa 16, igice cya 5 umurongo wa 5, n'ibindi n'ahandi henshi turabibona, barabidusobanurira neza. Nuko ubwo rero nabajije umuyehova, maze gusoma ibyanditse, namaze se uyu mwami uzaza ubu ari he? Ko iyo ukurikije ibyanditse yagombye kuba yaraje. Iyo ukurikiye ibyo mu mwandikaho, mu muvugaho ko ari nyuma y'imyaka 1520 uhereye muri 1667, uwo mwami, ubwo bwami bwakagombye kuba buriho, ubu ari he? Ninde? Nukuri Imana imbabarire, yashushe n'ukubiswe n'inkuba. Uwo mugabo yari yambaye ikoti ry'umukara n'ishati y'umweru, karavati y'umukara
ikoti n'ipataro by'umukara n'inkweto z'umukara, kwa kundi mbese yambaye ari umusirimu cyane, ariko yahise asa n'ukubiswe n'inkuba, ngo ari muri roho ahita agenda. Cyangwa ngo ari muri roho. None ubwo bwami ntabwo bwashinzwe rero, nabuze uwo mvugana nawe, mbese yahise agenda, kubera ko ni abantu inshuro nyinshi rimwe na rimwe bigisha ibintu ariko basa n'abatabyitayeho cyangwa se batabizi neza, bakaba babwira bati mugende muvuge ibi ngibi gusa, abantu ni ibigoryi ntabwo bazabasobanuza n'ibiki byose. Mbese njye nicyo nabonye gutuma ngo ujya kuvuga ibintu udashobora gusobanura, nicyo nabonye. Imana imbabarire, ntabwo nca imanza kuko ntabwo nemerewe guca imanza, menya nta n'undi ubyemerera. Ariko ikigaragara ni uko uwo mwami yakagombye kuba ariho. Nuko rero ngewe nk'umurasta nkaba nabihuza na Rij Tafari igihe yabaga gavana yitegura kuba umwami. Ubwo ubwami bwa Isirayeli bukaba bwongeye gushingwa, ariko bugashingwa hehe? Nyuma y'Isiyoni, nyuma ya Yerusalemu. Hakavuka Yerusalemu nshya itari ya Yerusalemu, kuko burya Yerusalemu, Jerusalem, ni umujyi w'amahoro. Ni nk'uko ubwo rero nta mahoro ahari, ntabwo wabukira umujyi w'amahoro. Ni nka Dar es Salaam, umujyi w'amahoro. Dar es Salaam ni umujyi w'amahoro. Habaye intambara ntayo nkifuriza rwose Dar es Salaam ntizanabeho. Icyo gihe ntabwo byaba bikitwe Dar es Salaam. Niyo gitumye rero hagomba kuba noneho undi mujyi w'amahoro. Nuko nabo nyuma kubera Babyloni nyine itatumye muri Ethiopia hakomeza kuba amahoro, kugira ngo nyine bikomeze kuba New Jerusalem. Ariko Imana irabireba. Amahoro muri Afurika ni ngombwa byanze bikunze, tuzayabona byanze bikunze, amahoro arambye, amahoro adashira, kugira ngo Afurika ibe Jerusalem. Kuko iyo bavuze Ethiopia baba bavuze Afurika, ako kari agaciyemo. Nuko tukabihuza rero n'ibyanditse, tukabihuza n'ubuhanuzi, tukongera tukabihuza n'ubuhanuzi bw'umuvandimwe witwa Marcus Garvey, umujamaikani wavuze ati muri Afurika ariho mwerekeza amaso, kubera ko hazavuka umwami niwe uzatuma muva mu bucakara. Haile Selassie abaye umwami. Igihugu cya mbere yagiye gusura ni Jamaica. Yagiye gusura Jamaica ndetse anababwira, abemerera kubaha aho batura muri Ethiopia kugira ngo batahe aho bashobora kuba mu mahoro, bita Sheshamane. Nuvuga ko umuntu wese, umwirabura wese ushatse gutaha ajya aho hantu nta nkomyi. Ahubwo nagira ngo mbonereho nsabe abayobozi bose ba Afurika, yaba byakundaga, ngo bumve ubu butumwa, bavanire abirabura bose batuye isi yose aho bari hose, bavaneho za visa nibura. Kuko nta mwana wo gusaba uruhushya rwo kujya iwabo. Umwirabura wese akomoka muri Afurika. Nubwo abantu bose bakomoka muri Afurika, ariko umwirabura we ni urundi rwego. Urumva? Afurika, umunyafurika hari hose, umwirabura hari hose, abakwiriye gutaha muri Afurika nibura nta visa. Nibura bikaba ari intambwe ya mbere yo gutaha. Kumva ko ahari hose ashobora kujya muri Afurika atagombye gusaba uruhushya rwo gutaha byonyine. N'abavandimwe b'abaperezida ndabasabye mwakabyara, abaperezida ba Afurika bose, abafite umutima nk'uwa Sankara,
abafite umutima nko Haile Selassie I, ndabasabye, mperutse kuvuga ngo President wacu Kagame ni Kristo wa Afrika kubera ko akora nka Haile Selassie I. Icyo gihe hashize imyaka igeze kuri nk'irindwi mbivuze, baransetse, ariko ndagira ngo uwabisubiramo ubu ngubu nta wamuseka. Ubwo rero kandi ndahamya ko icyo gitekerezo gifite. Imana imufashe uwo mugambi uzagerweho. Abaperezida ba Afurika bazafata icyo cyemezo tukimufite, akigizemo uruhare, byaba ari byiza cyane. Imana imujye imbere. Rastafari. None rero abavandimwe bacu batwaye ubunyago, bagizwe abacakara, basuzugurirwa kuba ari abirabura, babonye umwami w'abami nk'uko byanditswe, kandi akaba nta wundi mwami w'abami wigeze ubaho ku isi ngo ahabwe ikamba ryo kuba ari umukuru w'abakuru, ni ukuvuga King of Kings, Lord of Lords nk'uko byanditse muri Bibiliya, ngo abe intariganza yo mu muryango wa Dawudi, the conquering lion of the tribe of Judah, ngo kandi hongerweho elect of himself, witoye nk'uko byanditse mu bitabo bitagatifu. Baravuga bati wa mwami w'abami batubwiye uzadukiza niwe. Bamwe bati niwe Yesu ugarutse, abandi bati niwe Eliya. Ariko wavuga Eliya we ntibyantangaza kubera ko Eliya, iyo urebye Eliya, kuko mu cyongereza bandika Eliya ajyaho ha umwisho, iyo bicurukuye bibahaye, ibyo ntibyantangaza. Abandi bakavuga bati se ko adakora ibitangaza nk'ibyo Yesu yakoraga. Yesu yari afite inshingano, ndavuga Yesu wamanitswe ku musaraba, yari afite inshingano zo guteguza uko mu bwami bw'ijuru hameze, ubwami ingoma y'Imana igomba kuba imeze, igomba kubirangwa n'amahoro n'urukundo. Inshingano ze zari zo gutegura imitima y'abantu kugira ngo bige uko mu bwami bw'Imana abantu bagomba kwitwara. Icyo gihe yari Yesu ushushanywa nk'intama, intama w'Imana, agaha abantu umugati, agakiza abantu indwara, agakiza abantu. Inshingano zari zo gukiza abantu umutima, imitima yabo itungane. Mu ijuru mu bwami bw'Imana ni gutya hagomba kuba. Ariko mu kugaruka yagomba kugaruka ari intare, nk'uko nyine yabibwiye nde, nk'uko yabibwiye Yohana. Nuko rero kubw'umubiri, ku murastamana abona ko kubw'umubiri Haile Selassie I cyangwa Yesu niko banabibona, Kristo niko umurasta bibona, yaje kubw'umubiri mu kwaha kwa Makeda na Salomoni, aza kuri roho azanywe na Filipo, intumwa ya Yesu. Filipo uyu nguyu wabonekeye umukozi cyangwa se nawe yari umuntu wari ukomeye cyane mu mirimo yo muri Ethiopia. Enoki wari uvuye umuntu wari uvuye gusenga i Yerusalemu, aza guhura na Filipo. Filipo amusobanurira iby'ibitabo bitagatifu, igitabo cya Isaiah yari arimo gusoma. Nyuma arangije anamubatiza, amaze kumubatiza
intumwa ihita inazimira rwose, ntiyongera no kuyibona. Undi roho wa Yezu ataha gutyo muri Ethiopia. Ndagira ngo iyo nkuru nta muntu utayizi mu bantu basoma igitabo gitagatifu. Yezu kubw'umubiri yaje mu muryango wa Makeda na Salomon, hanyuma ku bwa roho azanywe na Filipo, intumwa ya Yezu, ayihereza uyu muntu wari w'umunya Ethiopia, wari ukomeye mu bwami bwa Ethiopia, wari uvuye gusenga i Yerusalemu. Nuko abanya Ethiopia batangira kubatizwa. Nibwo ikintu bita nka Christianity yatangiye hariya muri Ethiopia, kwemera Kristo, kwemera ivuka n'urupfu n'izuka rya Yezu Kristo, bitangira gutyo muri Ethiopia. Ibyo byose rero abavandimwe banjye bacu babirabura baba muri biriya bihugu cyane cyane byo muri Amerika no muri za Karayibe babifatamo ukuri. Bamwe bati ni Yezu wagarutse, bati umwami wacu ni Haile Selassie I, niwe nta wundi. Abandi bati ni Imana. Abandi noho rero ababarwanya bati se yaba Imana gute, umuntu yaba Imana gute? Ariko bibagirwa ko byanditswe ngo ijambo yigize umuntu abana natwe. Jambo yigize umuntu abana natwe. Ubundi iyo nanditse ngo nzaza mbabera Imana, nture hagati yanyu, mbabera Imana mu mbere abaturage. Ibyo ni ibintu byose byanditse. Kuba Imana rero, hari kuba Imana nk'umuntu no kuba Imana kw'ijambo. Icyo ngicyo ni ikintu abanyamadini bari bakwiriye kumvisha abayoboke babo. Jewe nemera Imana nk'ijambo, la parole, the word, nkaryemera gutyo. Naho ishusho ry'umuntu Imana yakoresha nk'umuntu, ntabwo byari bikwiriye kuba ikintu abantu bafataho inzangano ngo ya n'uyu, ngo yasuyungu, uyu n'uyu, fomu yafata iyo ariyo yose, cyangwa izina yakwitwa iryo ari ryo ryose. Icy'ingenzi ni uko aza mu ijambo. Ijambo, ibintu byose byaremwe n'ijambo. Ngewe naho ngaho mpagaze, naho Haile Selassie I ndamwemera. Kuba rero abarasta baravuze bati nk'uko abantu bamwe biyise ngo n'abakirisitu kubera uko bemera Kristo, abandi rero bakavuga turi abarasta kubera ko twemera Rastafari, nta gitangaza kirimo. Nta gitangaza kirimo rwose. Aho ngaho ndagira ngo tuhumvikanyeho. Igisigaye rero nanone ni imyitwarire y'abarasta. Abarasta imisatsi ikaba urubanza. Ese ubwo ibyanditse ntibibivuga? Niwemera kumbera umugaragu, ni ukuvuga kungandukira igihe cyawe cyose, ntazagira icyogosho kikugera ku musatsi, biranditse. Imbaraga ngira ngo za Samson yasobanuye aho ziva, kandi bamaze kumwogosha koko baramufashe. Ibyo ntabwo twabitindaho. Muzi amakuru ya Samson n'indaya yitwaga Dalila bari baguriye ngo izajye kuneka Samson ngo bamenye aho imbaraga ze ziva. Samson yari afite dreads indwi ku mutwe we. Nuko umugore aza kumusinziza ku bibero, ahamagara abafilisiti, baramufata baramwogosha. Bamaze kumwogosha asinziriye, agize ngo ari kunkumura asanga ya misatsi ye ntayiriho, bahita bamufata baramuba. Baragenda bamuvanamo amaso, bamukora ibyo bashatse byose, ariko bibagirwa ko wa musatsi uko bamufase bamuvanamo amaso bamuziritse, niko n'umusatsi wari utangiye kongera kumera, utubaraga dutangiye kugaruka. Urumva ibyo yabakureye yarabisasiye, ngira ngo yisasiye benshi cyane.
iyo ni inkuru tutatindaho y'ubuhangange bwari mu misatsi ye. Ni ukuvuga rero ngo ubundi no mu Kinyarwanda ibintu byo kwiyogoshesha biravugwa cyane. Hari ijambo bita kwirabura no kwera. Iyo wiyogosheshaga umusatsi uhura n'umuntu akakubaza ngo wereye nde. Wereye nde ni ukuvuga ko hari umuntu wabaga wapfushije. Noneho wapfusha umuntu ukagaragaza agahinda ukera. Noneho iyo igihe cyo kwera kirangiye, iminsi y'agahinda, menya ari 8 ahari, abantu birabaga akantu kameze nk'ivu bikabyita kwirabura kw'agahinda kabaka. Urumva rero kwirabura no kwera, kwirabura kw'abirabura, none ugasanga ahubwo abirabura nabashize agahinda, abera bahorana umutwe wera, wa mugani wabone nawe ko umuntu yabyita niba ari ukwera, ariko nyagasani ubwo nuko ko bahora mu gahinda. Ikindi, kwiyogoshesha kuvanaho imisatsi byari nk'igihano. Iyo wakosaga mu mategeko y'Imana kera, uwo umuntu yakosaga, ni ukuvuga bariyogoshaga bagashyira n'umukungugu mu mutwe, ubundi bakambara ibigunira, bakambara ibintu kugira ngo berekane ko bakosheje rwose kandi bari mu gahinda k'ibyaha bakoze. Ndagira ngo ibyo ni ibintu byumvikana. Ubwo rero imisatsi y'umurastamani, umurastamani nta cyaha yishinja gituma yogoshesha iyo misatsi. Umurastamani nta gahinda arimo, hewe niwe yapfusha umuntu, byose abishimira Imana. Rastamani ni gutyo, ni roots man. Kandi Rastamani ni wise man. Ntabwo waba ufite agahinda ngo ubugishimishije Imana. Kandi Rastamani agomba guhora ahimbaza Imana buri gihe. Kubabara ntibirimo kumurasa. Ikindi nababwira ku misatsi, kera hari igihe abakobwa barwanaga, nako nabonye no muri Amerika abakobwa basigaye barwana kuri za ringi. Hari abitwaza nk'icyuma undi atabizi, akagira agafata undi misatsi akayica, ukabona asangize trophy, asa n'umuntu rwose watsinze, mbese ugasanga yamutsinze kubera yamukuyeho umusatsi. Tunyarukire mu Buhinde, hari ikiyaga cyangwa umugezi, abagore biyogoshesha bakajya gutura imisatsi yabo Imana. Iyo misatsi ubwo ni nayo yabonye isoko, ndagira ngo mu Bwongereza niyo abakobwa bacu bagura, kuko hari umuntu uyitunganya, yamara kuyitunganya akaza bayishyize ku isoko, ukajya gushakira ubwiza mu musatsi w'umuntu wapfuye kera, warangiza ukajya guhimbaza Imana wikoreye umusatsi. Imana imbabarire rwose, ntabwo nikomye abashiki banjye bafite imisatsi nk'iyo ngiyo, nuko gusa ndimo gusobanura iby'imisatsi kugira ngo tubyitondere. Ikindi navuga ku musatsi nanone, twebwe nk'abarasta, isi ni nini, universe ni nini cyane. We have to be connected. Ni ukuvuga umusatsi ni nka za antene parabolike zacu, urumva, tugomba guhora turi connected. Reka tujye ku rumogi. Urumogi ni icyatsi nk'ibindi byose. Uwarukoresha utarukoresha nta tegeko ririmo, uretse ko nk'abarasta bagiraga nk'agahinda, cyangwa se nanjye ngo abarasta abo bita nk'abamarano. Mbere y'abarasta hari movement yo bita abamarano, muri babandi batwawe nk'abacakara. Hari abarwanye mbere yuko ni movement y'abarasta baho bashaka gutaha, hari naho hakomoka iyo ndirimbo Buffalo Soldier. Urumva Buffalo Soldier,
hari abarwaniye gutaha kuva kera babitwaga maranu kubera ko ngo babaga mu ishyamba. Maranu ni kuvuga umuntu nyeshyamba. Urumogi rwabafashaga nyine kimwe n'ibindi byatsi biriho byinshi cyane bashobora gusa. Mbese iwacu iyo umuntu yageraga agahinda wenda kwa kundi abantu bagiraga agahinda bapfushije nk'umuntu bakarara ku gishyito, ntibanywaga itabi kugira ngo ribafashe ijoro. Urumogi rero narwo rushobora gufatwa muri urwo rwego, rutuma mbese n'inzara itakurya, mbese ukabura aho ngaho wibereye aho ngaho gusa muri spirit, ukaba uri connected. Nk'uko hari abantu bamwe basiba kurya kugira ngo bishe inzara babashe kuba connected ku Mana, spiritual act. Noneho uko usiba kurya rero kugera ubu uzageraho wicwa n'inzara kugira ngo usigare uri kumwe na roho yonyine. Umuntu wanyoye itabi we, urumogi we, ashobora gukora umurimo nk'uwo nguwo, igikorwa nk'icyo ngicyo, atumuye umwotsi umwe cyangwa ibiri. Hari benshi babikora muri ubwo buryo. Ikindi nk'abantu baba bari muri art, shaka kuba wenyine kugira ngo hatagira umuntu ukurangaza cyangwa ibindi bintu bikurangaza n'ibiki byose, urumogi rwashoboraga kugufasha. Urumva ibyo ngibyo nta gitangaza kirimo, ahubwo hari n'abarukoramo imiti y'ikinya. Ubu ngubu rwabaye n'umuti noneho batanga kwa muganga na he hose. Ibyo nta gitangaza kirimo. Ikindi, hari ikiganiro mperutse kumva mu Rwanda, sinzi umudamu wasobanuraga urumogi, abanywa urumogi mu Rwanda, uko turavuga ibyavugiwe mu Rwanda. Ati ari abarasta aribo bakiriya b'urumogi rwo mu Rwanda, rucuruzwa mu Rwanda. Ati umuntu urucuruza yahomba, nta bakiriya azabona kubera ko abarasta ni abakene, kwanza nta mafaranga bagira, uretse ko atari abakene. By the way, kuba umukene ni ku mutima. Nta mafaranga bafite yo kugura urumogi, kandi iyo urebye imifuko y'amatoni polisi ifata, nukuvuga birumvikana ko hari abandi bakiriya badafite n'iyo misatsi, batitwa n'abarasta. Kwitwaza rero, kwitwaza umurasta kugira ngo wumvikanishe ijambo ryawe, rwose ni ukwihemukira cyane. Bijya gusa no gutigiyeho gatoya, cyangwa se no gushakira ibintu aho bitari. Ako ngaho karagaciyemo murantunga, wa mugani w'umuvandimwe wacu. Kugira ngo nsoze ikiganiro rero, hari icyo nagira ngo ngarukeho, ari nacyo cyatumye ntekereza iki kiganiro. Ni ikintu bita ubushitani. Ubushitani twahereye mu ntangiriro y'abatuye isi, ukuntu shitani yagiye ifatanya n'Imana gushungura. Shitani ishaka abayoboke, Imana nayo igarura abayo mu nzira nziza. Twarebye igihe Imana iteza umwuzure, twarebye cya gihe cy'umunara w'Ababeli, twarebye ibipande byinshi cyane. Ariko hari n'abandi baje kugura abantu muri Afurika, babatwara bunyago, babatwara bucakara, babajyana kubagira abacakara babo, bakabica uko bashatse, bakabagaburira imbwa zabo uko bashatse, bakabashingira imbwa zabo uko bashatse, bakabakoreraho ubushakashatsi uko bashatse. Abo bantu si bwo ngubwo ari bo, ari n'umurasta ushaka amahoro, ubwo shitani ninde? Abo bantu se baje kuduteza ibyago hano muri Afurika, na n'ubu bakibikomeza. Abo bazungu, iyo urebye amadini yose muri Afurika, ariko amadini ari mu Rwanda, reka no kuvuga no muri Afurika, mu Rwanda amadini yose, ndavuga amadini, kitwa idini
si abazungu bayazanye. Ari Gatolika si abazungu, ari ayo ngayo yose si abavenisi si abazungu, abaporoso si abazungu, abapanikore si abazungu, bose si abazungu. Abazungu se sibo badukoze ibyo nkubwira umurasta arwana nabyo kugeza kuri uyu munsi, cyangwa iby'abarasta abo bita abacakara barwanya, si ibyo. None se ubwo ari n'abazanye iyo madini, shitani yabiye ukora ibikorwa bibangamiye ubumuntu, bitandukanye n'ubumuntu, ni uwuhe? Tureke imyitwarire y'umuntu ku giti cye, kunyura umugi yo kugira imisatsi ntazi uko imeze n'iki byose. Ukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo byo gufata umuntu ukamugira nk'imashini ukamukoresha uko ushatse, ukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo n'ubikorerwa shitani nini. None se ayo madini, abakorera ayo madini, amadini y'abazungu, abazungu aribo ba nyirabayazana b'ibyo ngibyo twanga byose, byatumye habaho n'abo barasta. Ubwo ukorera shitani ninde? Umuntu. Niba shitani irangwa n'ibikorwa bibi, kunywa urumogi no gutwara umuntu bucakara umuvanye nko muri Afurika ukamujyana wamuziritse kwa kundi, amateka turayaza, amateka y'ubucakara turayaza. Ubwo shitani ninde? Ukorera shitani ninde? Ushyigikira ibikorwa bya shitani ninde mu maso y'Imana? Ntawe nshinja ko yaba yaravuze ikintu iki n'iki. Hari ukwibeshya, hari icyo nakwita nko kuvuga ibintu utabigambiriye, wenda utatekereje cyane. Kudatekereza cyane nabyo ndagira ngo ntabwo ari ubwenge bwinshi, ikintu gishobora gutuma abantu bashyamirana. Rwose ntawe nshinja, nta n'uwo nshaka ngo ahanwe kubera ibyo yavuze, kubera ko buriya Petero yigeze kubeshya Yesu, abwira ikintu Yesu aramubwira ngo genda shitani. Nukuvuga ko Yesu ntabwo yabwiraga Petero, yabwiraga ikiri inyuma ya Petero kirimo kumubwira ngo vuga ibi. Aho hano tuhumve neza. Umuntu rero kwibeshya bibaho, ntabwo ari we wibeshya, haba hari umwuka umuri inyuma. Nta muntu nshinja, nta muntu nsabira ibihano, ariko rero ndasaba Imana gusa kugira ngo Imana itwumvishe ukuri kandi duhane imbabazi, tunumvikane kivandimwe, kubera ko twese turabavandimwe. Nagiye mvuga inkomoko yacu, twese twagiye dukomoka ku muntu umwe, shitani ikagenda itwinjirana bityo ikadutanya. Shitani niko yabayeho kuva kera. Rastaman ari kure yo kuba shitani. Nanone ikintu navuga nuko nkuko abakirisitu bagiye binjirirwa, no mu barasta hari abinjirirwa, akaba afite iyo misatsi, akaba yitwara kirasta, ariko wenda afite ibindi bimugenza, cyangwa se akabikora atanabizi, nkuko shitani yamwinjirira ikamukoresha ibintu atazi. Ndibuka kera iby'uburasta bigitangira, naho natangiriye. Urebye najyaga nsoma ibitabo by'abarasta, noneho bivuye muri Jamaica, noneho nkabisobanura mu Kinyarwanda, nkajya hariya ngafata microphone ngasobanura ziriya ndirimbo zose za Bob Marley mu Kinyarwanda n'amateka y'abarasta. Icyo gihe hari umurasta, nako ntiyari umurasta, bamwitaga ngo umusagesi witwaga Salomo, yakoraga amaji. Nuko rero abantu bo mu Rwanda babifata gutyo, ngo ko abarasta ari amashitani, babyitira Salomon. Ariko Salomo w'icyo gihe ntaho yari ahuriye n'uburasta, we yari umusagesi, ntaho yari ahuriye n'uburasta.
twebwe tugendera ku mategeko y'Imana, twemera Yesu Kristo. Aho dutandukaniye n'abakirisitu nuko abakirisitu bahamye kuri Yesu Kristo ntama, twebwe abarasta tukaba twaremeye noneho na Yesu Kristo intare yo mu muryango wa Dawudi. Kandi nese Yesu Kristo si intare yo mu muryango wa Dawudi? Nta kintu duhimba. Icyo duhimba mwazakitubwira tukisobanura, kuko ndavuga nk'umurasta ariko ntahagarariye abarasta, kubera ko abarasta ntabwo bagira ubahagararira, bahagararirwa n'Imana gusa na Roho Mutagatifu. Twemera ubutatu butagatifu, twemera urupfu n'izuka bya Yesu. Wenda icyo nanone tutumvikanaho n'abakirisitu cyangwa se n'abigisha mu madini ya gikirisitu, ni ukwizeza abantu ijuru. Twebwe nk'abarasta tuzi ko ijuru umuntu aribamo ku isi. Roho yawe iri ku isi ituje, no gupfa ntipfa, ntabwo ijya mu mwijima. Ndagira ngo Yesu arabitubwira cyane, arabitubwira ati unyemera niyo apfuye abaho. Icyo kintu kuvuga rero ngo uzajya mu ijuru, ntabwo abarasta bo iryo juru ntabwo barishyira ahantu ibunaka. Ijuru barishyira kuri iyi si turimo, kandi ijuru rikaba riri aho bo babaho neza, kandi aho babaho neza ni aho abantu bakomoka muri Afurika. Ijuru ku murasta ni muri Afurika. Zion cyangwa Siyoni nshya ku murasta ni muri Afurika. Yerusalemu nshya ni muri Afurika. Byose Afurika. Akanoa ngo nimusubire iwacu bana banjye, aho Imana yaduhereye umugisha. Imana ibajya imbere.